Zina bro ndashonje zina ryima wagira ngo meruka kurya mu kwezi kwa gatandatu. Ese mane ko numva uvuga ngo urashonje wenyine ntago twirirwanye kwibuye. Debiri ya hene twaga. Ngena yabaye na pondayi sibyo. Ambe nawe. Eh ariko mane. Namwe mwiriwe mu kazi zina ry'Imana hari atumiriye sima. Mane. Izina ry'Imana nge nago nayishobora pe nakemera. Ese mane rega twaje Kigali kugira ngo duhike. Asema haryo bundi. Ndise turaburara mane ako twasize igikoma hitari musize n'twasizemo igikoma mane mu isafuriya biziko twasize tugitetse tonda ari ubu ngubu ngo nokwizirika umukana ku no mwakorange tuzatunga igikoma gusa bise tubigenze dute mwana umbwire tubigenze dute ahubwo ikibazo nta sukari hari mane ari ufita ngaho ngaho ufita ngaho ese shawe mwana angaya n'umuntu ufite ibiciritse sagirobo igura ngaho mane yego se no igura desa 50 cyangwa ry'itano ya desa kondumva ibiciro mbifite mane ahubwo cyagira vuba mane kiravu shambabare mane mbabare mane uko mfatanya n'insara akira ngende uzane isukari n'urasanga nange igikoma maze kugitegura senkari barayadusigara mare ko senkani tuzaba tunayaba harega mwana urano nini ga yacu mane musuraho nawe okay nyaruka mane uzane isukari ako ni bushize ari senkani wabamusigayemo ubgabaye ijana igiceri cy'ijana ngaro urugo mane sawa biki yosoka mane sawa reka ndikano baruka mane gira vuba to Isukari yarahenze sibyo umunyu warahenze isabune yarahenze ubwo se shamana akoze n'ikindi ubuyede buzatuma tubaho nawe uzakorera 2500 ugire kwishyura isi ngo twihaye gahunda yo kunywa igikoma gusa ehe igikoma ni umutima nawe ubwo se nitubyara abana okay noneho akira yakinyikise kugenda ku muhanda nzanira igisheke reka nzanira igisheke cy'ijana ehe nkwereke Zanira igisheke ute nzanira igisheke mane izo plan nizi nzanira igisheke nzinyiza ubutinda mane reba nk'iki gikoma sina ry'Imana kwa wakimira biragoye ubundi wabaye ute mwana y'Imana ngisukari ngigeze ku cy'umunani walaye ugizanye bro nagutinze mane uzanumvuye mvuye mu biryo gomvuye mvuye kinamba None se mane kano gasheke ka wantu mye mane nge sinzi ikintu uri bukoresha kino gisheke akuseka dugure ka mubaza izina ry'Imana iki gisheke urakiguze cyangwa n'icyo to yano hiri mane wallahi ndakiguze nta kintu kitahenze mane ingingo ebyiri ni senkane nabyo gahore ubusiki wakigura senka ni gicere cya 20 n'ubundi usanzwe ngavura nge nakugavura gute kandi tubana se n'ukuri ku Imana se tubana se mane reka senkane oya Kuko ikindi kina ushakwamagare na rura ushakwamagare na MTN sibyo MTN niyo yadukiza kadugu MTN niyo yadukiza cyangwa bagacuma kamagambo rabize senge ngira ariko kugira amagambo menshi senkanura yajyanye senkanura nako yajyanye ingenge bitatuye kintu gishoma mana ari kumenya yuko usanzwe ngavura nka kwihorera mana ari kumenya ko ikindi ihangane ihangane ngeze zina ry'Imana tuzasenze ni ibintu byahenze okay sawa mana Aha abantu mutamenye ga aha n'ishanga n'ese ibi ni ibiki mana urimo n'ese isukari baye igisheke se igikombe ugiye kugisomeza isukari igisheke ha uko zanyibwe n'igayima kawo nyumvira walaye n'ese nakuje umbwira ngo isukari igeze ku cy'umunani icy'umunani nyine n'ese isukari bayikora mu n'ese ariko zikari byo koko mana ariko zikwasaze mana n'ese ndafata igikoma ubundi someze n'igisheke urumva niyo nzira yoroshye wakintu ubusisukari ya 600 wayikura he ako kantu cha ahubwo ni umuntu wakintu wewe ukiramo nange shani inkwere wakintu sivyo ahubwo akira mwana biraryoshye awe data ose ni ndimana
Mvuye ku kazi ariko ko biri kose atuvuye ku kazi atuvuye ku kazi igikoma nibisheke birahurira hese mpane ko mane nawe wajyumenye wajyumenya isigaye mpane nawe uri umuntu mukuru ikiro kisukari kigeze kurangaye mpane nakumva amakuru ngayo ngakumva amakuru ndiwe mwe engineer ngo tugira mane se ikiro kisukari nigikoma bihuriye bihuriye ikiro kisukari ndabizi cyarahenze mpane ni ibintu byose ariko none se reka nkubwire yushonye kugihe cyo oje sama gum ayawe bibicukano ako mugani isukari ba mushe ako mujye mumenye ubwe ya isukari ba ayawe se kam amuwa none isukari ba mugisha ke no no dere wa mwenje nyi ni wacu no wasukiyunze aya ngo kubiyunga ako namwe mwakabije no mujye mumenye ubwe mama eh fata isukari Isu ibazi bihumbi bibiri uzi uko ku munsi wa kandi isukari zo mu gisheke ariko muri n'abahanga birabibuye muterura kandi bibigisha ubwenge reba n'imyenda tuba twambara kandi ngira ngo suratse kwambara gutya ngira hari nta nijana niyo mpamvu yose utumwe ndanaga ko wenda akirama Mama no kugisha ariko banze wawe wari uburaya sha. Ashobandi witwa ndemane wawe brother. Nge wese. Nge nitwa Kiroso. Nayo Kiroso wange. Banze wawe wari uburaya ariko ituza gutera kwa uburaya. Ubu mane reka tugorekeze utahe na wundi. Ahubwo ugende ubwire umugore wa n'umuryango wawe. Mujye mumenya gukoresha ibi, mujye mumenya gukoresha ibintu gakondo. Ubu se ubu nago uri isukari. Ubu se ari ugenda bavuga. Bera no cyame isukari n'ara mfite mururumba kana style. Mwana mujye mumenya ubwenge ariko utagenda uvuga ngo mfite mururumba muvande mururumba wagira ngo ni ko cyabagishonje mwana cyo nture ibi byana ubwo byo byo cyane isukari byo reka tubiharire kirimo mu kiyedi ugenda no mode waroje kuvuga ari bimana uzagira ubwo ushaka ikunyenje yana umva hanagura hano tazaba n'umuntu wawe kuri yo sukari mwana ubuntu byuka ubwira umugore wawe isukari yahenze mwana umubwire buno bwenge tumuhaye ariko rero mwana ugabanye ibintu ibintu byo kugenda mana nkatuza ntabwo ari byo bro twirirwa na hariya mu kiyede sibyo kandi reka nkubwire mani wowe icyo gikara nzagipfura nzagipfura izina ry'Imana uzagira gute nzagipfura icyo gikara uzagira gute nibi byanwa byawe nzabipfura mani uzagira gute amashenzi bro unese gikara reka nkubwire mani nubwo nagusuye ariko mani nubwo nagusuye mani uyu muntu ndagukoma guru twabanye kuva na kera mani umusamo urabizi mu muhanda twarabanye uri kucira umwenda ariko uri kucira umwenda saho ubikira mani wamu umfamubwire bro izina ry'Imana njye mani ndikanitaire batu njye nimba nagunaga usuka nitaire mani kinga